wese ashimye bene data, tunejejwe n'Imana mu mutima, iduhaye umwanya mwiza kugira ngo tuganire ibyadufashije mu byo twasomye none. Kandi nkomeje gushimira mwebwe mwese mubana natwe muri uyu mwanya mwiza wo gusoma ijambo ry'Imana, n'iby'agaciro n'iby'umumaro gusoma ijambo ry'Imana. Bifite umumaro wo kutuyobora, wo kutwigisha kumvira Imana, kandi bigira akarusho cyane iyo dukoze iby'ijambo ry'Imana ritubwira, iyo dukoze iby'ijambo ry'Imana ritwigisha. Nuko komera kandi ukomeze usome ijambo ry'Imana, bizatuma uba umumaro kandi ukure muri iyi nzira y'agakiza, ukure muri ubu bwami bw'Imana, ukore iby'Imana yifuza kandi ishaka kuri wowe. Amen. Uyu munsi twasoma igitabo cya Samweli wa mbere igice cya 18, dusoma n'Ingoma za mbere igice cya 6, dusoma Zaburi ya 11, dusoma n'igitabo cya Matayo igice cya 3. Muri iki gitabo cya Samweli wa mbere igice cya 18 twasomye urukundo rwa Dawidi na Yonatani. Dawidi uyu yari umwana wo kwa Yesayi waragiraga intama, Yonatani akaba umwana w'umwami Sawuli. Ariko natangaye nabonye ukuntu Sawuli na Yonatani umuhungu we bari batandukanye. Bari batandukanye kuko Yonatani yarebaga neza, yabonye Dawidi abona ni umuntu yagira inshuti, abona ni umuntu w'agaciro, abona ni umuntu w'umumaro. Baba inshuti, barakundana ngo amukunda nk'uko yikunda, ngo baba nk'agati gakubiranije. Imana iguha inshuti kandi inshuti yuzuye ubuntu bw'Imana, Yesu akugirire neza. Hanyuma ariko Sawuli we yari umuntu wuzuye ishyari, umuntu utabona ibyiza, umuntu utaha agaciro ineza n'ubutwari bwa Dawidi, ahubwo agira ishyari kuko hari abagore bari basohotse baririmba, baririmba ukuntu Dawidi yishe inzovu, Sawuli akitica ibihumbi. Umutima we uhita wuzura ishyari. Nukuri jya wirinda, ujye wirinda, ntukagire umutima w'ishyari. Nibavuga ikintu cyiza kuri mugenzi wawe, ukacyumva ukumva akantu k'ishyari karazamutse, ko kuvuga ngo none se kuki atari jye bavuze, kuki atari jye bashimye. Ujye ubwira Yesu uti, Yesu we, bintu nkize, mfite ishyari mu mutima, uri inkizi. Kuko ishyari ni ribi, rituma utabona ibyiza bya bagenzi bawe, bituma utishimira ibyiza by'abandi. Mu by'ukuri Dawidi uyu, nk'uko twabibonye mu gice gishize, yari yakijije Abayisirayeli mu Filisitiya witwa Goliyati. Kandi pe bari bamutinye, ngo bajyaga mu nyobo, yarazaga yavuga ati, ninde ntwari iri muri mwe ngwize turwane? Bose bakihisha, mu ngabo zose habura n'umwe ujya kurwana na Goliyati. Dawidi abyumvise aravuga ati, hoya ntibishoboka, uyu Mufilisitiya arapfa nk'imwe mu nyamaswa, kimwe n'idubu nishe, kimwe n'intare nishe. Aravuga ati, ntago bishoboka ko umuntu utubaha Imana, umuntu utakebwe, yatuka Imana y'Abisirayeli. Yiyemeza kurwana n'uwo Mufilisitiya kandi aramwica. Imana iramumugabiza, aramwica mu izina ry'Uwiteka Imana Nyiringabo yasuzuguye. Byari gutera umwami Sawuli kumva Dawidi ari uw'agaciro. Ntabwo kuba bamuririmbye byari gutuma yumva urwango rwinshi ndetse n'urwo kumugirira nabi. Kandi uyu Dawidi, ikindi kintu nabonye ni uko iyo uri kumwe n'Imana nta kintu waba, imitego yose bagutega, uburyo bwose bakurwanya, nta na kimwe waba. Kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo, niba Uwiteka ari mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Jya wubaha Imana, jya wumvira Imana, ukora iby'Imana ishaka, izakurinda amajya n'amazi, izakurinda ibihe byose. Ibyo bagucira ibico, ibyo bakurwanyamo, nta kintu byagutwara. Kandi sinakubwira ngo ntibazakurwanya, kuko turi mu isi irimo Satani n'ababi bariho, n'abakozi ba Satani bariho. Ariko ntukabatinye, kuko nta ntwaro bacurira kurwanya mugira iki gutwara, Imana iri mu ruhande rwawe. Ahubwo jya wumvira Imana, ukora ibyo yishimira, ukora ibyo ishaka, ugende mu nzira zayo nk'uko ibishaka, nayo izakurinda, izakurwanira intambara zawe zose, izabana nawe, izakubera amaso. Jya wumvira Imana, Imana ishimwe. Hari ahantu nabonye ukuntu Sawuli yari yuzuye nyine imyuka mibi, kubona umuntu urimo acuranga kugira ngo ukire, kuko yajyaga afatwa n'imyuka mibi, Dawidi yacuranga agakira nk'uko yari asanzwe abikora, ariko amutera icumu kugira ngo amwice. Ariko Imana ishimwe ko ari ingabo idukingira, yakingiye Dawidi, ntiyagira icyaba, aba amahoro. Nawe niwumvira Imana ukaba mu ruhande rwayo, ntacyo abakwanga n'abakurwanya bazagutwara.